Ni nyuma y'aho urusaku rw'amasasu rwumvikanye hariya ku mupaka. Nyamara perezida we yavuze ati: "Mu by'ukuri nimubareke barase, twebwe ntabwo turafata amasasu yacu ngo tuyapfushe ubusa, ntabwo twafata grenade yacu ngo tuyitere Umurundi, wapi, kubera ko Abarundi batazi kurwana. Rero nimubareke bo barase, nibamara kuba barasa baraza kubona ko ibyo bari gukora atari byo." Rero ni mu gihe urusaku rw'amasasu rwumvikanaga hariya ku mupaka, mu gihe Abarundi barimo bavuga bati: "Mu by'ukuri tugiye kuba twatera igihugu cy'u Rwanda, noneho tubashe kuba twakigarura." Nyamara baravuga bati: "Oh, u Rwanda ruratera ntiruterwa." Rero gusa icyo abaturage barimo basabwa ni ugukora bakiteza imbere, bagakora ibyo ari byo byose byatuma bagera ku iterambere. Abahinzi basabwe gukomeza guhinga, aborozi bakomeje gukomeza korora, noneho abacuruzi nabo bakomeje kuba bacuruza, mu gihe Abarundi bo bafashe ibifaru by'intambara, bafata imbunda ziko uko nguko niko amasasu arimo agenda avuga. Nyamara abarebera hafi cyangwa se abacungira hafi iby'intambara biravuga ko mu by'ukuri mu gihe Uburundi bwabukoze ikosa, mu gihe Uburundi bwaba bukoze ikosa, bukavuga ngo tugiye kohereza nibura igisasu na kimwe mu gihugu cy'u Rwanda, ni ukuvuga ngo nta na rimwe u Rwanda rwakwihanganira umuntu urushotora, kubera ko u Rwanda rufite uburyo rucunga umutekano warwo, yaba mu ikoranabuhanga, yaba rufite mwigeze mwumva uburyo abo muri Kongo barasaga mu Rwanda, none u Rwanda rukabimira bikiva muri Kongo? Ni ukuvuga ngo ibi ngibi bikwereka ko u Rwanda rufite iterambere mu ikoranabuhanga, kandi mu by'ukuri iri koranabuhanga niryo bahora bashishikariza Abanyarwanda bose kugira ngo baryige, abana bagenda babyige mu ishuri, bamenye mudasobwa, bamenye ni ibintu nk'ibi ngibi baba babwira. Ibi rero Neva ntabwo yabimenya, ntabwo yamenya uko bigenda. We ari kubona arekura amasasu ariko ntibamusubize, akavuga ati: "Mu by'ukuri ibi bintu ntabwo." Gusa reka tubanze tubasabe, nyamuneka nimba mutarakora subscribe, mukore subscribe kugira ngo video zacu dushizeho mujye mubasha kuba mwazibona, kandi nyaboneka mwirinde kwihutisha video kugira ngo video yose dushizeho mujye mubasha kuba mwayibona. Reka dutangire mwiyumvire uko byari bimeze. Topi topi topi, uru ni urusaku rw'amasasu rurimo rwumvikana hariya ku mupaka. Ni ukuvuga ngo igihugu cy'u Burundi cyafashe intera yo kuvuga ngo tugiye kuba twakwataka igihugu kigenzi cyacu. Gusa abasirikare b'u Burundi baje birukanka bagiye kwataka, mu by'ukuri mu gihe igihugu bari barimo bataka cyo cyari gituje, gifite abasirikare ku mipaka, bavuga bati: "Hagire uwibesha yinjire iwacu." Ibi ngibi rero byari ibintu bisa nkaho mwari mwabona ubukwe. Ubukwe iyo imodoka ziri kugenda zigiye mu bukwe, zigiye, ni ukuvuga ngo topi topi. Urwo ni urusaku rw'amasasu rero, za machine gun, ari imodoka z'ibifaru, ari imodoka izi ngizi zitwara imbunda zoroheje, ari ni ukuvuga ngo harimo ubwoko bwinshi bw'imodoka bwuzuye abasirikare. Rero abasirikare bakaba berekeje. Gusa reka tubanze tubasabe, niba mutarakora subscribe muhite muyikora kugira ngo nyamuneka video zose dushizeho mujye mubasha kuba mwazumva. Ese byaje kugenda bite? Mbese byatangiye bite kugira ngo igihugu cy'u Burundi kibashe kuba cyafata iya mbere kijye gutera umuturanyi wacyo? Ni ukuvuga ngo ese umuturanyi wacyo yabyakiriye ate? Ese ubu bimeze bite ku mipaka y'ibihugu byombi? Ese abaturage bimeze bite? Ese mbese ni ukuvuga ngo muri iki gihugu hafi ku mupaka neza neza nta nyoni igitamba, nta shitama. Ni ukuvuga ngo inyoni nazo zabimenye zirahunga, inyoni zagiye. Mu by'ukuri nta muntu ugicaracara. Nawe witegereje ziriya modoka, ntabwo wakwirwa uvuga ngo ndategereje. Nta kindi waba utegereje usibye kuvuga uti: "Ndagiye, yewe n'ibyanjye bashaka bijyane." Rero turibaza tuti: ese United Nations cyangwa se UN yaba yahaye uruhusa Uburundi bwo kuba bwatera igihugu bituranye, cyangwa se UN yaba yasinye kw'ibipapuro? Dore ko mbere y'uko utera igihugu kigenzi cyawe, urabanza ukandika ukagaragariza UN, ni ukuvuga ngo hari ibiba biri muri East Africa, ukavuga uti: "Mu by'ukuri reka twandikire umuryango wa East Africa." Umuryango wa East Africa. Noneho ubashe kuba wabyemera, wemeze ko mu by'ukuri tugomba kuba twatera kiriya gihugu. Ntabwo ibintu byari byoroshye, ntabwo ibintu byoroshye. Ni ukuvuga ngo urusaku rw'amasasu rukomeje kuba rwakumvikana, mu gihe abacuruzi, bari abacuruzi bakomeye, batangiye kuba bava mu mujyi berekeza mu byaro, kuko bateganya ko mu byaro nta ntambara izigera igerayo. Bakaba barimo bibanda mu mijyi, ariko abantu benshi bakaba barimo bagenda bafata imitungo y'abandi, kandi ibi ngibi ntabwo biba byemewe. Mu makuru dukesha ibitangazamakuru bitandukanye, biravuga ko mu by'ukuri urusaku rw'amasasu rwatangiye kuba rwakumvikana ku mupaka mu rukerera, guhera saa 8 z'ijoro zishira saa 9 za mu gitondo. Rero urusaku rwakomeje kuba rwakumvikana, nyamara niko abantu barimo bagenda basakuza, niko abantu barimo bagenda bavuza induru, bavuga bati: "Mana, Mana, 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 Mana," mu gihe igihugu cyatewe cyo kirimo kivuga kiti: "By'ukuri, ibyo ari byo byose, nta musirikare wacu ugomba kurekura isasu ngo aripfushe ubusa," mu gihe bariya bandi bo barimo barekura amasasu, ibibombe, yemwe inzu zirimo zirasenyuka. Ariko mu by'ukuri ntabwo ibi ngibi byatuma abasirikare babasubiza. Ni ukuvuga ngo ikintu kijya kibabaza abasirikare ni ukurasa amasasu, bakarasa ibibombe, ni ukuvuga ngo bagategura intambara, ariko mu by'ukuri bakaza kubura ubasubiza. Ahangaha bigaragara ko mu by'ukuri ahangaha baba ari abasazi, kubera ko nta n'umwe uba uri kubasubiza. Gusa nyaboneka reka tubasabe mukore subscribe, like, share na comment, kugira ngo videos zijye zibageraho, kandi mu by'ukuri mujye mukurikirana video zacu uko bwije n'uko bukeye, kandi nyaboneka mwirinda kwihutisha video kugira ngo byose bibashe kuba bya top. Ni ukuvuga ngo byari ni ibintu bisa nkaho urugamba rurashushe, ariko nubwo urugamba rushushe, rushushe ku ruhande rumwe, kubera ko abasirikare b'u Burundi nibo bakomeje kuba barasa, ariko ikindi gihugu cyo cyacecetse, ntacyo cyabivuzeho. Ndetse na perezida w'igihugu nawe yacecetse, yavuze ati: "Nimubareke barase, amasasu yabo araza kuba yabashirana, nimubareke bakora ibyo bashaka." Nyamara ntabwo twebwe turirwa tubarasaho, kubera ko kurasa kuri bariya ni nkaho ari ukuba uri gupfusha intwaro ubusa, kandi muzi ko isasu rihenda. Rero niba isasu rihenda, perezida yavuze ati: "By'ukuri ntabwo twarekura amasasu yacu hejuru y'abasirikare b'u Burundi, kubera ko ntibazi kurwana, ntibatunesha. Ntabwo rero twakwirwa turekura amasasu yacu kugira ngo turwane na bariya. Mubareke, ni ibintu byoroshye, baraza kuba bakwikura."